ndahera kwirikaga nagiye na papa nuko yagiye yarinda ariko bwabageze n'ikimwa kuriza n'umwanda wawe akoviye urajurirwa wicaye nk'igitebo kitagira ingata nk'ikibindi batetse mu mfuruka nta koga ntaki reba ukuntu urwotwa rwawe rusa reba ukuntu ibi bya koga vuba reba ukuntu usigaye usa wagira ngo ni impiri urukwavu rukuza konka abana barwo nimujya mumwara cyera batanye inde ugukarabya se uzi ko nta soni ugira wowe warambya ngo njye nkoza njyeho wabwiye abuzukuru bawe reba ubu izi nkweto wazambaye wakarabye wandetse mwana wanjye wandetse gisiga gitinya amazi niyo mpamvu n'inda zigiye kuzakwica ashaje dore ukuntu imyenda yagucikiyeho uzajya ujya kugura imyenda sikawe winukira nk'isekurume yo muki mbara nkubwiye viye reka nkubwire ngiye kwinywera ubushayira hariya kwa Karori ku isantere ndaramuka nsanga utaroga ndakoresha sitoro nkuhagira wabyumvishe mwana we ibyo wa mwana we sinshaka kubyumva ndaramuka nsanga utaroga yinto birimo amazi ndamuka nsanga utaroga reka nkukubisha sitoro nkuhagira amaraso y'abakuru akuru umunwa mu matwi gahambire nzakuraga ashaje n'abuzukuru basigaye banyurira yewe ariko ese rero hamungani sinyoga aza amezi 7 noga umubiri ninda niyo mpamvu zindya ibyo uriya mwana avuga ni ukuri nshaka umujya noga